neza nizere ko umeze neza aho muherereye hose bahaye ikaze mu nkuru nshya ya none yitwa ihurizo Roseline ni umudamu wubatse yaje kugirana umubano n'undi mugabo utari umugabo we witwa Mike uyu mubano wabo waje gutuma bavumbura ibanga rikomeye ryaje guhindura ubuzima bwabo iteka kurikirana ibice byose by'iyi nkuru uraza gusobanukirwa iby'iri banga ni ku wa gatandatu samo yaza mu gitondo haramutse hakonje imvura yaraye iguye ikirere kimeze neza ku buryo umuntu atakwifuza kubyuka umujyi uratuje cyane ku buryo wagira ngo nta bantu bawutuyemo ni agace katari kanini cyane karimo kaminuza ya leta ndetse amwe mu mazu atuwemo n'abarimu bayigishamo abakozi b'amabanki hamwe na ba rwiyemezamirimo wakwita ko bateye imbere mu mabizinesi yabo inzu nini ya Rutagengwa David iri hagati mu mujyi biroroshye kuyibona mu zindi kubera indabo ziyizengurutse umugore wa Rutagengwa David witwa Roseline akunda indabo cyane urugo rwabo rurimo indabo nyinshi kandi zisa neza mu mudamu ugira akazi kenshi ariko weekend yayiharira kwita ku ndabo ze kugira ngo zihore zisa neza Roseline yabyutse yicaye ku gitanda yubitse umutwe nk'uri mu bitekerezo David wari ukiryamye arahindukira areba mu ruhande Roseline yicayemo afungura amaso gacya ahita akubitana n'urumuri rw'umucyo wa mu gitondo wari watamye mu cyumba cyabo vuba vuba ahita afunga amaso nanone yicuza icyari gitumye ayafungura nyuma yo kongera guhumiriza niko gutekereza ko ashobora kuba abonye umuntu wicaye ku gitanda niko kongera kuyafungura arahaguruka nk'utashakaga kubyuka mu kureba abona ni umugore we wabyutse wicaye ku gitanda biramutangaza cyane kuko mu busanzwe Roseline abyuka atinzeho muri weekend nko mu masambiri kuko mu minsi y'akazi abyuka kare ndetse akaryama atinze kubera akazi kenshi yibajije ikintu cyatumye umugore we azinduka uwo munsi kiramuyobera arayura maze aramubaza ati waramutse Rose ijoro ryawe ryagenze neza nizere ko umeze neza mu gihe agiye kongera ngo abaryamyeho yumva Roseline nta kintu amusubije Roseline arihagurukira gusa agenda yerekeza kuri garderobe yabo abikora nk'uwirengagiza iby'umugabo wamaze kumubwira David nk'umugabo utagira amagambo menshi ubusanzwe agenda asanga umugore we amugeze imbere aramubaza ati ufite ikihe kibazo Rose David ubusanzwe ntago ari umugabo wita umugore w'utuzina tw'urukundo yivugira Rose gusa kereka iyo yarakaye nibwo amwita Roseline ubwo umugore we agahita amenya ko umugabo we yarakaye Roseline areba umugabo we mu maso asa n'umurakariye ati none se urumva nta kintu ufite cyo kumbwira David nk'umuntu utunguwe n'ibyo umugore wavuze ati nk'igiki se Rose ntabwo nsobanukiwe n'icyo ushaka kuvuga ni njyewe wakubazaga impamvu wazindutse kandi ukaba utanishimye Roseline arongera aramureba kibabaye nuko aramubwira ati uyu munsi ni isabukuru yanjye nanone wabyibagiwe nk'uko usanzwe ubyibagirwa n'ubundi David aratungurwa cyane ati mana we nanone nabyibagiwe mbabare atararangiza kuvuga umugore bamuca mu ijambo ati ntugire ikibazo maze kubimenyera kuhora ubyibagirwa se amubwira atyo agerageza kwereka umugabo we ko bitamubabaje cyane ariko amubeshya kuko mu by'ukuri byari bimubabaje kandi buri gihe uko byabaga byaramubabazaga kuko yahoraga yifuza ko umugabo we yahinduka akajya azirikana isabukuru ye akanabimwereka asiga David mu cyumba cyabo arasohoka David asigara yabuze icyo avuga asohoka yerekeza muri salle agenda amarira amanuka ku matama aribwira mu mutima we ati mana yanjye koko uyu mugabo azahinduka ryari mu kugera muri salle ahasanga umwana wabo w'umukobwa umwana agikubita amaso nyina ahita asakuza cyane ati isabukuru nziza mama isabukuru nziza Roseline nk'utunguwe ahita yihanagura amarira vuba vuba ngo umwana atayabona ati
Oh, marayika wanje, wabyutse iki gihe? Debi nkuririmba ati, yego, nashakaga kuba uwa kabiri ukwifuriza isabukuru nziza nyuma ya papa mama. Ahita ahereza mama we akandiko gatoya. Kari kanditseho utugambo two kumwifuriza isabukuru nziza. Agira ati, isabukuru nziza ku mama uruta abandi bose ku isi. Umukobwa wawe aragukunda cyane. Roseli n'ibyishimo biramurenga ati, oh, Debi, mbega ukuntu wanyandikiye utuntu twiza. Ninde wakwigishije kwandika akandiko nkaka? Debi ati, ni byiza ubwo kagushimishije mama, biranshimishije. Roseline yumva biramunejeje bihita bimwibagiza iby'umugabo we. Ahobera umwana we ati, urakoze mwana wanjye. Asiga umukobwa waho, agenda yishimiye ko ari umubyeyi by'umwihariko w'umukobwa mwiza nka Debi. Uzirikana mama, David ni umugabo mwiza utari romantike ariko ukunda gusenga. Ni umwe muri ba bagabo bakuriye mu ngo zita ku mirimo yo gutunga imiryango yayo gusa. Nta mwanya wo kwishimisha ibona. Yavukiye mu rugo ruciriritse. Ababyeyi be ntibize ariko bakoze uko bashoboye kose ngo abana babo bose bige, birengagije ubukene bwabo. David yavutse ari imfura. Avukana n'abakobwa babiri ndetse n'abahungu babiri. Byumvikana ko bose hamwe bavutse ari batanu mu muryango wabo. Ababyeyi be bari abahinzi, babona ikibatunze kivuye mu byo bahinze. Mama we yacuruzaga ibyo yejeje bitewe na sizoni, birimo nk'imboga, inyanya, amaronji, ibijumba n'ibindi. Abana nyuma yo kuva ku ishuri, bafashaga mama wabo gutembereza ibintu mu ngo bashaka abakiriya. Bataha bagasubira mu masomo yabo iminota mike mbere y'uko barya ngo baryame. Wari umuryango ibyo kwizihiza amasabukuru n'igihe abantu bamaze babana bitakorwaga, kuko buretse no kutabitekereza n'ubuzima bwabo ntibwari kubibemerera. Ku bwabo bumvaga iyo minsi ntaho itandukaniye n'indi. David mu bwana bwe ntiyigeze ajya muri picnic, muri zoo cyangwa ngo abe yasohoka nk'abandi, haba kuri Noheli, Pasika, Bonane n'indi minsi mikuru. Bayimaraga mu rugo iwabo, baba bishe nk'inkoko bakaba ariyo bisangirira, cyangwa bagasura n'inshuti bikarangiriraho. Mu rugo kwa David, mama wabo yitaga papa wabo papa David, na papa David akamwita mama David. Ntabyo amazina y'urukundo. Wavuga ko batari abasirimu ariko barakundanaga cyane, nubwo batabigaragazaga mu mazina bitanaga n'ibindi. Ntabwo bafatanaga mu kiganza ngo begerane cyangwa bahoberane. Birashoboka ko bakoranagaho bagiye gutera akabariro gusa. Kubera ubwo buzima David yakuriyemo rero, n'igihe ashakaniye na Rose yakomeje ibyo yakuze abonana ababyeyi be. Nibyo gusa yari azi, kandi yabonaga ntacyo bitwaye. Bamaze imyaka ibiri babanye, Roseline yatangiye kumva atishimiye uko umugabo we atari romantike kuva babana, kandi akaba atanahinduka. Roseline ku rundi ruhande we yavukiye mu muryango utandukanye n'uwa David. Ababyeyi be bari barize kandi bifashije. Umuryango we mbese ni ikinyuranyo cy'uwa David. Umuryango we wari wa wundi urukundo rugaragazwa ku mugaragaro, ndetse n'ababyeyi be bari romantike. Bajyaga muri picnic nk'umuryango hafi ya buri weekend. Amasabukuru yarizihizwaga ku buryo bw'umwihariko. Ababyeyi be nta na rimwe batigeze bizihiza igihe bamaze babana, ndetse n'abana babo bakabategurira impano bakishima. Ni icyaha kwibagirwa isabukuru mu muryango wa Roseline. Ntibyabagaho na rimwe. Hari umunsi umwe Roseline atazibagirwa, ubwo yuzuzaga imyaka 22. Uwo munsi nibwo yari kudefanda igitabo cye cya nyuma muri kaminuza. We yumvaga uwo munsi cyari bubona ari ubutumwa bumwifuriza isabukuru nziza buturutse ku muryango we, ndetse no kumuhamagara kuko yari ari ku ishuri. Ariko icyo atari azi ni uko umuryango we wari wateguye kuwumufetera. Yari we mukobwa wenyine mu muryango we, kandi akaba nabucura. Ibyo byatumaga asa amukunda cyane. Yasohotse muri examen nka saa cyenda,
yishimiye ko asoje. Bamwe muri bagenzi be biganaga bari bari hanze bari kwifotoza baserebura ko barangije. Arabegera bifotozanya amafoto make, ubundi yerekeza kuri hostel. Yumvaga akumbuye umuryango we cyane. Yibwira mu mutima we ati, ubu munsi nk'uyu mu rugo baba bankoreye agapati ko kwishimira anniversaire yanjye. Ageze kuri hostel atungurwa no kubona imodoka yasiparitse iruhande rwayo. Mu kuyitegereza, akubita n'amaso n'abasaza be babiri na papa we bari bayiri iruhande. Biramutungura cyane yibaza icyo bari gukora. Niko kugenda yiruka ahobera se. Bose bahita bamubwirira rimwe bati, isabukuru nziza. Nawe n'ibyishimo byinshi ati, murakoze. Mama ari he? Papa we ati, ari mu rugo hari ibyo ari gushyira ku murongo. Genda ujye mu cyumba cyawe uzane ibintu uzakenera muri iyi weekend, ubundi tugende. Roseline n'ibyishimo byinshi ati, yego papa, reka ngende mbizane. Naha dusoreje igice cya mbere cy'iyi nkuru. Murarekeye gukurikirana igice cya kabiri kugira ngo urusheho gusobanukirwa. Ukomeze kugubwa neza.